Ndabyuka mu gitondo, ariko akunda umwana mutoya ntarajya ku ishuri. Noneho ngiye kumva numva, urabona ko akunda uri mu cyumba ukumva umuntu yicaye muri salo ari kubwira umwana ufite ubu nibwo bishekeje, icyo gihe byarandijije: "Bye, nzagukumbura, nzaba iki n'iki byose." Nzamukumbura. Atakubwiye? Nta kintu na kimwe. Oh my. Nimugoroba rwose. Atigeze arara akubwira ati ejo ndagiye. Habe no kumbwira ngo ndagiye. Jesus. Ndavuga: "Se noneho nzagukumbura, Mana yanjye, bisous, bisous, bisous." Ndabyuka ndamubwira: "Josiane, biteze ko numva uri kubwira Rita ngo uzamukumbura, ndagiye." Yesu wanjye, gutyo gusa? Uragiye. Muri make Arita niwe wari mabuja. Ntabwo rero afite imyaka 7, ntabwo yari azi ibyo ari byo. Ndavuga: "Se bigenze gute?" Se ngo nuko nashatse kugenda. Ndavuga: "Se hari ikintu twakugize?" Noneho kubera ko nabanaga na musaza wanjye, se yamufashe ku ngufu, yamukubise se? Icyabaye. Bigenze gute? Uratangira ukikirupabiliza. Urumva, ubwo ndangije ndamubwira nti ngaho igendera. Aragenda. Ubwo mpamuhamagaye Babu, ndamubwira: "Se Babu, uyu mukobwa ikintu wamugize?" Ati: "Reka naba nahuriyeho nawe." Noneho ndamwihorera, kumva ngo yari agiye gushaka nyuma namenye amakuru nyine. Umuntu wari umutegereje ku irembo yari umuntu Wo gushyira bagiye mu magwa. kubana, wo kumushyira mu magwa.